yuzuye urukundo rwinshi. Haleluya, haleluya. Impamvu mfite ko imbere y'Imana nuko Imana yuzuye urukundo. Amen. Haleluya. Flexibility Imana igira nuko urukundo rwayo rwinshi Imana ihereza umugisha. Tugiye kwigana ijambo ry'Imana. Haleluya. Kandi abizi neza ko uyu munsi hari Imana iri budukure. Tugiye kwigana ijambo ry'Imana rivuga kubatizwa mu Mwuka Wera. Rivuga kubatizwa mu Mwuka Wera. Turaza kwiganira ijambo ry'Imana kandi ikindi Holy Spirit araza kutuyobora mu byo ashaka ko tubamo kandi araza kudundira mu kurira muri dimension yo kuzuzwa Umwuka Wera. Haleluya. Amen. Haleluya. Umuntu uri ku microphone. Amen. Yesu ahuye n'umusamariya yarambwiye ngo Imana ni umwuka. Bible iratubwira ngo kubwo kwizera Kristo twahindutse abana b'Imana. So kuba turi abana b'Imana kandi Imana ari umwuka wa spirit because you are born of spirit. Amen. So if you were spirit, niba turi umwuka dukora nk'umwuka. Ndabeshya. If you are spirit, we operate as a spirit. Kugira ngo ubashe gukora neza mu buryo bw'umwuka ukeneye kubatizwa mu Mwuka Wera. Kuba waravutse bwa kabiri ugahinduka umwuka kuko uri umwana w'Imana y'umwuka ntabwo bihagije, ahubwo ukeneye functionality yawe nk'umwuka. Amen. Haleluya. Utangira kuba functionable mu buryo bw'umwuka as a spirit iyo Holy Spirit yuzuriye muri wowe. Once you are baptized in the Holy Ghost nibwo utangira gufunctiona as a spirit. Kuko yes, Holy Spirit ye aje mu buzima bwawe aguhereza empowerment ugatangira gukora nk'umwuka kuko you are spirit because you are born of spirit. Amen. Haleluya. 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 Kuvuga bwa kabiri ni ikintu kimwe. Ndabizi abenshi muri twebwe twavuze bwa kabiri twakiriye Yesu umwami n'umukiza mu buzima bwacu ariko ntago bihagije. Haleluya. Bible iri clear kandi ni basic foundation nk'umukristo cyangwa nk'umuntu wese agomba kugira. Bibiliya iravuga ngo inkuru zumvikana i Yerusalemu ko i Samariya hari abantu bakiriye Yesu umwami n'umukiza. Nago abigishwa bose bavuga ngo akazi kacu twakarangije, ahubwo bose bavuga ngo bahise bohereza bamwe mu bigishwa bagiye i Samariya ngo kugira ngo barambureho ibiganza abo bantu bakiriye Yesu umwami n'umukiza kugira ngo buzure Umwuka Wera, bahabwe Umwuka Wera, babatizwe mu Mwuka Wera. Meaning being born again, it's not enough for you to function as spirit, but being baptized in the Holy Ghost nibwo utangira gukora nk'umwuka. Amen. Hallelujah. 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 Dusome ijambo ry'Imana ritoya riri mu byakozwe n'intumwa gice cya mbere umurongo wa 8. Act 1 verse 8. Haravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira kandi muzaba abagabo bo kumamya i Yerusalemu ni Yuda yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amen. Hallelujah. Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira. Ahangaha ni igihe Yesu arajya gusubira mu ijoro. Yesu yamaze iminsi cyangwa imyaka itari mikeya ari kumwe n'abigishwa abahereza ijambo ry'Imana. Barabigishwa rero baramaze kwakira Yesu umwami n'umukiza ubuzima bwabo. Gusa Yesu ajya kujya mu ijoro aravuga ati ntago bihagije. Mbere yuko mujya kubwiriza ubutumwa bwiza mu banyamahanga, I don't trust you. Niwe yashatse kuvuga ngo I don't trust you, ngo mugende mugume i Yerusalemu mutegereze aho Umwuka Wera azamanukira, ngo aho muzabonera ibyo Data yasezeranyije ibyo nababwiye. Reka mubwire mwene data, God cannot trust you at once utaraba baptized in the Holy Ghost. Ntabwo Imana yakwizera. Hallelujah. How Holy Spirit is excellent spirit. Hallelujah. Yesu aravuga ngo ni ngombwa ko ni byiza kuri mwebwe, it's your own advantage for me to go and the Holy Spirit to come down. Ni byiza ko ngewe ngenda Umwuka Wera akaza. Hano iyi verse dusomye haravuga ngo muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, ngo nibwo muzaba abagabo nyabagabo. Meaning nago bari spiritually fit enough to serve Jesus.
mbere ko bakira umwuka wera. Amen. Biravuga ngo igihe kirageze kandi cyosoye ngo ubwo abasenga Data bamusengera mu kuri no mu mwuka. Na Imana ikeneye ko abaramye, abaririmbye, protocole, organe zose, abakristo. Imana ikeneye ko tuyisenga mu kuri no mu mwuka. Nagusatanya gusenga Imana mu mwuka mu gihe utarakira umwuka wera muri wowe. Nta kintu na kimwe wakora mu buzima bwawe ngo kibe proper imbere y'Imana, ngo kibe perfect imbere y'Imana utakire umwuka wera, utarabatijwe mu mwuka wera. Ndavuga ibi ngibi. Haleluya. Bible ivuga ngo Yesu yaravuze ngo umwuka w'Uwiteka ari muri jyewe kandi ngo yansigiye amavuta. Bible ivuga ngo Yesu akimara kubatizwa, amaze kubatizwa na Yohana Umubatiza, ngo yuzuye umwuka wera. Amaze kuzuza umwuka wera atangira kuyoborwa n'umwuka wera, ngo umwuka wera ngo amwohereza mu butayu. Meaning ubuzima mbere ko Jesus atangira ministry hano ku isi, byari ngombwa ko kuri we yuzura umwuka wera. Why? Kubera ko Holy Spirit, he is a mind of God. Niwe uzi umutima n'ubushake bw'Imana. So rero iyo aje mu buzima bwawe, amakinga sure ko buri kintu cyose aratumukora kiba kiri perfect imbere y'Imana. Hallelujah. Ribataya brazanta. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Reka babwire, even devil, those people who serve devil, Satani ntabwo yakwizera ko uri umukozi we kumusavinga ataguhaye spirit ye. Why do we have demons in people? Iyo Satani ari kubona uri gukora icyaha mu mubiri, ntabwo aba interested. Azaba interested ryari nigihe azi ko yagushyizemo spirit ye, kuko iyo aguhaye spirit ye nibwo ubasha gukora ibintu byinshi mu bwami bwe. So if serving devil is impossible without demons in you, serving God without Holy Spirit in you is impossible. Nimam sometimes Bible ivuga ngo umushimisha kanwa ariko imitima yanjye ikambakura. Why? Ntabwo munakira Holy Spirit ngo abashyiremo ubushake bw'Imana. Paulo abwira Abakorino bakabiri ibice 13:14, aravuga ngo may the grace of the Lord Jesus and the love of God and the fellowship with the Holy Spirit be with you all. Fellowship with Holy Spirit. Fellowship ni irimo communion and sharing. Imana ikeneye ko Holy Spirit aza mu buzima bwawe mukajyana na fellowship. Fellowship bishatse kuvuga iki? Ni exchange of feelings and thoughts with the Holy Spirit. Ugasangira ibitekerezo no kwiyumva, feelings, same idea, same capability. Muzaba abagabo nyabagabo, nibwo muzabasha kumamya i Yerusalemu n'i Yudaya n'i Samariya no kugeza ku marisi once mwakiriye Holy Spirit. Igihe mwuka wera asaza mu buzima bwanyu nibwo muzabasha kuba abagabo nyabagabo. Ntabwo mbizera mwebwe mutarakira Holy Spirit. We have been born again, but it's not enough. Hallelujah. Amen. Amen. Anyeganyeza byose ibyari bimboshe, amanagura amarira yanjye yose, anyeganyeza ibyamboshecera, sinshobora gusigara uko ndi. Hallelujah. Holy Spirit iyo aje nibwo a breaking ya bondage yose ya devil. We have been born to raise the head. N'abana b'Imana twavukiye kugira ngo tumareho imirimo y'umwanzi n'imirimo ya kamere yose. Gusa ibyo bizaba ryari? Bizaba igihe tuzaba dufite imbaraga. Twavutse bwa kabiri. Gusa umwana yavutse ntabwo bihagije. Uyu mwana kivuka ntabwo biba bihagije, ahubwo biba bikeneye ko umwana mu buzima bwe bwose agaburirwa, agahabwa imbaraga kugira ngo atangire gukora. Nabo ndimo ndabwira ngo mwakire mwuka, ngo mwakire Jesus umwami n'umukiza, because I know most of you mwakiriye Yesu umwami n'umukiza ubuzima bwanyu. But I'm saying about
being baptized in the Holy Ghost. Imana ishaka ko muyikorera ko nkagura ubwami bwayo nkuko right imaze kubidukorera hano, imaze kubitwigisha cyane ko ngo umunsi umwe abigishwa ba Yesu ngo bajya ngo kuderivaringa umuntu ufite demons, bagiye kubikora birabananira. Thank you. For it, they were sons of God. Bari abana b'Imana. Ariko nago bari bakagera kuri maturity yo kuba abagabo nyabagabo. Niyo mpamvu functionality yabo yari weak. Kuko na empowerment bari bafite, na mbaraga na ability yo gutangira gufunctioninga in spiritual kingdom bari bafite. Niyo mpamvu Jesus yari ngo please wait in Jerusalem until the Holy Ghost will come in you and empower you, gives you ability to do my will and to do my ministry. Nagwa wakuru umurimo w'Imana utabatijwe umwuka wera mwene data. If you want to be productive mu bwami bw'Imana, let the Holy Spirit take over your life. Reka mwuka wera aganze ubuzima bwawe. Ni mpamvu sometimes tuzaza turirimba hano, dukorera Imana koko, tubyinira Imana, ako niba tutari aware ko turi spirit, niba tutari aware yuko turi gukora muri spirit, in spirit, nago Imana isigera yaccessing igitambo cyacu, kuko God, he is a spirit God. For being spirit God, for you to serve a spirit God, you have a spirit, to be a spirit, and you have to function in a spirit. At what time? At the time Holy Spirit comes upon your life. Amen. Hallelujah. Hallelujah, bana b'Imana. Amen. Muri abana b'Imana, gusa mukeneye baptism in the Holy Ghost kugira ngo mubashe gukorera Imana. Bible ivuga ngo Yesu ngo ni umuzabibu, twebwe turi amashami. Amashami afite function yo kugaragaza ubwiza bw'igiti n'imbuto y'igiti, kuko ku mashami niho hera imbuto, niho hera fruits. Amaronji yera kuri branch z'igiti kironji. Turi abana b'Imana kandi turi designed kugaragaza ubwiza bw'Imana no kwisi. Abenshi Imana de promise yuko tuzakorera Imana mu buryo budasanzwe, ariko ntabwo uzatangira gukorera Imana ngo utangiye kwera imbuto mu bwami bw'Imana utarabatizwa mu mwuka wera. Amen. Then one day Maria aramubwira ngo Maria uzasama inda kandi uzabyara umwana uzamwita Yesu. None Maria abwira Marika ngo ati bishoboka gute ko naza umugabo. Enjisi kintu namubwiye yavuga ngo umwuka w'Uwiteka azakubuzaho. Twese Imana ikeneye ko tuyikorera. Bible ivuga muri Genesis ngo umwuka w'Uwiteka ngo agendaga hejuru y'umuhengeri. Ibi byatsi mubona n'aya mazi mubona byavuye mu butaka, because of presence of Holy Spirit on the earth. Kubera presence ya Holy Spirit ku isi yatumye isi ibyara ibimera. Presence ya Holy Spirit kuri Maria yatumye Maria aconceiving Jesus physically. Imana ikeneye kuyikorera hano ku isi mu buryo Bible ivuga ngo kuko ibigaragara byavuye mu bitagaragara. Yeah, we are serving a spirit, ariko your spiritual function will dominate physical function, kuko ibyiza korera in spirit nibyo biza dominating your physical world. Niba Maria yarakiye mwuka wera agaconceiving Jesus, once Holy Spirit yaje mu buzima bwawe, wisdom y'Imana, favor y'Imana, igikundiro cy'Imana, ubuntu bw'Imana, ubwenge bw'Imana, knowledge. Turabanyeshuri dukeneye kwiga kandi tugatsinda, ako dukeneye to be baptized in the Holy Ghost. Why? Kugira ngo twige, ako twige nk'abana b'Imana b'abanyamwuka. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndagira ngo uyu munsi ubwira Holy Spirit as a taking of ubuzima bwawe. Ndagira ngo niryo uzatangira kubaho ubuzima bw'Imana, apana ubuzima bwawe nka Olivier cyangwa nka Peter. Nigihe Holy Spirit azazaga taking over ubuzima bwawe, nubwo uzatangira kubaho mu bushake bw'Imana, nubwo uzatangira gukora ubushake bw'Imana buri gihe, nubwo uzatangira gufiringa feelings z'Imana, kuko Holy Spirit azazanamo iyo sense. Mukorera kuri divinity level ko muri abana b'Imana.
ariko ntabwo muzatangira gufunctiona nk'abana b'Imana mutakira mwuka wera. Mwuka wera arakeneye mu buzima bwanyu kugira ngo aba boosting, mutangire mube active in spirit. Yakobo yabanje kunesha mukuru we, kuganza mukuru we mu buryo bw'umwuka, amugeze imbere. Mukuru wari ufite gahunda yo kumwica, amwakirana urugwiro, kuko yabanje kwikemura mu buryo ngo ararakirana na Marika ijoro ryose. So amasomo yawe ushaka kuzana success mu masomo yawe in spirit, bikagaragara in physical. Amen. Tugiye gusenga Imana. Hallelujah, hallelujah. Ngo mwuka wera ngo data azohereza mu izina ryanjye, ngo ubu ngo azabigisha byose, ngo even nibyo nigeze mbabwira azabibabwira. Abantu benshi bajya bibaza ngo mushaka kuguma ku Mana, ariko ngo sometimes hari igihe nsanga ngo nayivuyeho. Icyo ukeneye ni iki ngiki, nuko uba baptized in Holy Ghost. Petero wabanye na Yesu imyaka 3 yaramwihakanye atarakira mwuka wera, gusa amaze kwakira mwuka wera yabaye umugabo wo guhamya Jesus, abantu 3,000 barakizwa. Amen. Mugaruke dusenga Imana. Hallelujah. Isengesho tugiye gusenga Imana, nshaka ko ubwira mwuka wera ngo Holy Spirit, ndabizi neza nsobanukiye ministry y'ubuzima yo kubaho kwawe mu buzima bwanjye. Ndabizi neza njyewe as a baby spirit, I cannot function without you. Ndagukeneye kugira ngo uzane empowerment mu buzima bwanjye. Sinakora ku giti cyanjye, ahubwo nkeneye imbaraga zawe. Nguhaye ubuzima bwanjye bwose, ngwino utangire unganze. Nshaka imikorere yawe mu buzima bwanjye. Ntabwo nshaka kubaho ku giti cyanjye, ahubwo nshaka kubaho ndipendinga kuri wowe. Amen.